ngiyi video ya nyahyungi twari twibereye kuri teri dore ngiyi video ya nyaya abantu bakomeje kugenda bagaragaza ariko batayigaragaza neza video ya nyahyungi ikomeza usoze kintu kiganiro uragenda wumva namajwi ndetse nibindi bintu byagiye bivugirwa hano kuri teri twari tuhibereye ntago ari inkuru mbarirano twari tuhibereye ubwo umuvandimwe yamanukaga ku gipangu yikanze umugabo nyirurugo agahubuka ku gipangu yiruka akavunika amaguru ubwo yagwaga muri jaride rero mu muhanda hari abantu bigendera urabizi aba banyamakuru babazwi bahise bamutunga amatelefone natwe tutatumutunga amatelefone dutangira kwifatira a video hari aka video ngiye kubereka amanuka ku gipangu nubwo abantu batari bakabona ariko ngiye kukabereka komeza ino video uraza kukabona nagashyizemo rwose akarimo yamanutse nyine inkuru uko ivuga cyangwa se uko twese tubaza uyu mubyeyi uri kubona twamubajije ati Simon ndi niki cyakimwirukanje ariko ashaka kugerageza kutwima amakuru ya nyayo nibwo hasotse umwana muri iki gipangu anangije atubwira uko byari bimeze atubwira ko ngo bari yaramaze umwanya aje gusura no mugore umugabo we ngo ntiyarahari haraho yaranyarukiye ubwo rero bumvaga ihoni umugabo w'uyu mugore ngo avugisha ihoni umugabo nibwo yasuturumbutse mu cyumba agerageza gucika ariko asangara igipango niko kuvuga ati kama mbaya mbaya abaragisimbutse niko kugwa rero mu muhanda gu Dera basore baraje we bigiye modoka itaraboneka. Oya ni bamuteru. Ni bamuteru re bamugeza mu cyanyu. Yego sha. Ibindi bimeze. Muze mufatikane na suru rwose. Mugere hano hino. Reka se mu muteru esha. Sibyo. Yego. Ni modoka ireze. Wasuru mudamu. Ariko twivuganiye n'umwana wafashe ino video akahita yishyira ku mbuga nkoranyambaga reka nze mbumvishe amajwi abahukuri kuko n'umwana wo muri icyo gipangu n'umwana ukorera uno muryango ukora muri uru rugo atubwije ukuri atubwira uburyo uyu mugabo Sabe yumvise ihoni rya nyirurugo yinjiye akirukanka cyane ashaka gusimba igipangu atusobanurira ko na nyirurugo amenye ibyabaye ariko yumvise abantu babaye beshi ku muhanda bajya kureba uwo muntu havunikiye ariko kubaza umugore we ati se bigenze bite ariko umugore nk'umuntu ushaka guhisha ukuri ntabwo yigeze abibwira umugabo we ko ibintu byagenze yambwiye ati ni umuntu turi gutabara ugize impanuka ariko umugabo we asanzwe azisabe kandi murabizi mu minsi ishize bagiye bavuga ko Sabe yasenye urugo rw'uyu mugore umugabo rero ntiyabitinzeho yakomeje kuvuga ati ubwo ni ibisanzwe n'ubundi ni bya bindi bimenyerewe ko aza kumureba cyangwa se bagakora n'ibindi bihamanye n'uburyo abanyarwanda tubayeho so umugabo rero w'icyo yakoze yagiye aritunganya ajya ku meza nk'uko bari bateguye ko hari mu masaha ya saa munani ajya ku meza yari yatinze ku kazi arangije aritunganya nk'umugabo mu rugo arangije arongera yurira imodoka arongera arigendera ariko nk'uko uyu mwana atashatse ko dutangaza amazina ye kubera ko byanga bikunda murabizi neza umutekano w'abantu urakenewe muri iki gihugu arangije aratubwira ati umugabo uko yakagiye yagiye ababaye n'agahinda ati ntiyanagarutse ntiyanagarutse yagiye umugabo ntituzi iyo yaraye ati umugore rero kubona ibyo byabaye Sabe nyine nk'ibisanzwe ubutabazi bwabonetse bamujyana kwa muganga bamushyira mu bitaro batangira kumwitaho bagira ngo bagize icyo bamubaza ntagire icyo avuga urumva ari yajunjamye nk'umuntu nyine uguye mu ikosa kandi ikosa rinakomeye cyane nibwo haje guturuka umugore we ku ruhande aje kumureba umugore
ukwihangana gukomeye ntibashije kuvuga nabi ariko uko byagendaga bisa nkaho amasaha isunika uyu mugore uri kugaragara muri iyi video nyine ubana bashije ati si uno umugabo wawe ati yego kandi abeshya umugore yaje kumva iryo jambo umugore yavuze mugenzi warahita nibwo intambara yatangiye umugore amubwira ati wandaya we ibiki n'ibiki wowe urabeshya ngo uyu ni umugabo wawe kandi ubeshya ufite urugo rwawe wararusenye nyine batangira gutongana nk'abagore batangira gushwana ubwo bivuga babonye ibintu biri bukomere nibwo bafashe uyu mugore yo twakwita ko nyine waruri wari wasanzwe mu rugo rwe mu buryo bw'uburaya tubivuge muri ubwo buryo bahise bamufata ashinzwe umutekano baramujyana bibitaro baramusohora bamusohoye rero uyu ni umukozi w'uyu mugore uri kubitubwira wabitubwiye atubwira ati bamaze kumusohora bahita bamwohereza mu rugo arazajya mu cyumba arikingirana cyane ngararira arira amarira menshi cyane ararira ku buryo yari amaze kubona ko akoze amahano yari amaze kubona ko byanga bikunda ibintu bitari burangirira aha umugore nyiri umugabo yamaze kuhigerera kandi yababajwe n'ibintu byabaye ku mugabo we nuko nyine bakomeje kubicyocyorana umugore ahamagara umugabo kuri telefone ngashanga amufasaba imbabazi umugabo yanga gufata telefone ahubwo ngamuha message arangije aramubwira ngo urakoze kubyo unkoreye ngo ariko buriya ngo nyuma y'iki gihe uzicuza ibyababaje umugabo rero nyuma y'iminsi bari bamaze babihwihwisa bavuga ku rugo rwasenyutse umugabo noneho bishobora kuba ibintu byahuhukiye rimwe umugore bamutaye cyangwa se bakaba bazanamwirukana kuko ntabwo wamenya icyo umugabo abatekereza umugabo ni umugabo so rero reka tubabwire ngo noneho Jean Baptiste nk'ibisanzwe kuri noneho Jean Baptiste official iyi nkuru turimo turashaka kugerageza kwinjirira uyu mugore ngo aduhe amakuru ya nyayo naramuka twemereye kudufata kuri telefone turaza kubabwira uko bimeze ndetse na Sabe nawe turagerageza kumugeraho kwa muganga turebe kuko atubwire niba ari plaka cyangwa se ari inkuru ya mpamo buriya kuko nyiri kuvunika nyiri guhura n'ibibazo igihe ataradutangariza ukuri turacyari mu manuze ariko uyu mwana ubakorera atubwiye bintu twumva ko iyi nkuru ishobora kuba ari ya nyayo ari kwandika nawe hari abasore bamuterura abasore baraje we bigiye imodoka itaraboneka we niba muterure bamugeze muze mufatikane ngasore rwose mugere hano nk'iyi reka nze mumuterure sibyo Je vais vous montrer.